Amen. Nk'uko rero twakomeje kubibasezeranya ndetse no kubibakangurira tubibararikira kuva ejo ndetse na mu gitondo, maze kubisabwa ndetse no guhabwa icyifuzo na benshi cy'uko habaho umwanya wo gusangira ijambo ry'Imana no gukora amateraniro kuri bake muri benshi duhuriye kuri uru rubuga. Ndabaha ikaze kandi ndashimira Imana cyane by'umwihariko iduhaye uyu mwanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Amagambo y'Imana tugiye gusangira araboneka mu gitabo cya Yubu, igice cya 27 umurongo wa 5 n'uwa 6. Iki gitabo cya Yubu, byiringiro ndetse n'abandi muduteze amatwi nzi ko mugikunda muri benshi. Yubu rero hari isomo tumubonamo tugiye kuganira, ariko insanganyamatsiko nshaka ko tuza kuganira no kwibandaho nk'uko nari nabibamenyesheje mbere tugitangira, ni ugukiranuka mu bihe bikomeye. Mbabwira ko gukiranuka mu bihe bikomeye bishoboka, cyangwa se twavuga ngo kuba umwizerwa, kuba umwiringirwa. Iyi nsanganyamatsiko yo gukiranuka turaza kurebera hamwe intwari zafashe iya mbere mu gukiranuka kandi zabishoboye zikabigeraho. Turaza no kureba inyungu dukura mu gukomeza gukiranuka no mu bihe bikomeye. Turaza gusoza dukuyemo isomo ry'ingenzi natwe twakiyemeza gushyira mu bikorwa, ariko intego yanjye mfite ku mutima ni uko mwasoza iyi nyigisho mufashe icyemezo cyo kudahindurwa n'ibihe, gukomeza gukiranuka. Bene data nshuti dukunda, hano turasoma mu gitabo cya Yubu igice cya 27 duhereye ku murongo wa 5 n'uwa 6. turahasanga aya magambo tugiye kuganiraho muri uyu mwanya urambuye. Ariko mbere y'uko tuyasoma, reka dusenga Imana. Mana ishobora byose, Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye uyu mwanya uduhaye w'ijambo ryawe. Vugana na buri muntu wese uduteze amatwi kuri uru rubuga n'abandi bazagerwaho n'iyi nyigisho. Imitima yabo uyagukiye, ifungurire kukumenya, uyifungurire kukwakira, kuguhimbaza no gukomeza kwiyemeza gukiranuka. N'igihe duca mu makuba, n'igihe duca mu bigeragezo, dukomeze guhagarara mu kwizera dukiranutse dushimwa nawe. Urakoze, ndagushimiye nshuti nziza inkunda, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yubu igice cya 27 umurongo wa 5 n'uwa 6, reka dusome nk'uko byanditswe. Yubu aragira ati: ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Umurongo wa 6, gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja nkiriho. Reka dusubiremwo. Ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja. Bene data, mumaze gusoma iri jambo ry'Imana, ndibwira ko mwafashe ibitabo byanyu, mwafashe Bibiliya zanyu, murimo musoma kugira ngo tujyane dukurikirane, kandi nimuba maso Umwuka Wera arabahishurira byinshi birenze muri iri jambo ry'Imana. Ariko mbere na mbere, reka mbanze mbahe igitekerezo gikubiye muri iyi nkuru tumaze gusoma. Yubu, uyu nguyu tubona muri iki gitabo, ntabwo yari Umwisiraheli. Yari atuye mu gihugu cya Usi, mu burasirazuba bw'igikombe cya Yorodani. Yubu kandi yari umukire. Uretse no kuba umukire, yari n'umukiranutsi wubahaga Imana kandi akirinda ibibi.
nimuza gusoma mu gice cya mbere cya Yubu ku murongo wa mbere, muraza kubona ukuntu Yubu yari umuntu ukomeye, muraza kubona ukuntu Yubu yari umukiranutsi, muraza kubona ukuntu Yubu yubahaga Imana kandi ko yabagaho ubuzima bwo kwirinda ibibi. Nubwo Yubu atari umwisiraheli, yakoraga nk'umutambyi. Nubwo atari mu bwoko bwa Bisiraheli, ariko iyo turebye imyifatire ye igaragara nk'umutambyi kubw'umuryango we, kuko yajyaga atanga ibitambo byonswa bihwanye n'umubare w'abana be. Aha rero hari isomo rikomeye tuza gukuramo, kuko uyu mugabo Yubu yajyaga atamba ibitambo yibereye iwe mu rugo, agakora umurimo wo gutamba no guhongerera ibitambo abana be ari mu muryango iwe mu rugo, nk'uko muri ibi bihe turi gusengera mu ngo zacu, nk'uko buri muntu wese yateraniye iwe mu rugo. Yubu ni urugero rwiza tubona mu bantu bakoze amateraniro yo mu rugo kandi bakoraga umurimo wa gitambyi nk'uko bikwiriye. Yubu yakiranutse mu bihe bikomeye, ubutunzi bwamushizeho, abana barapfuye, abagaragu barapfuye, umubiri we wari wuzuye ibishyute, umugore we yaramutereranye, ndetse n'inshuti ze zaramutereranye, zirimo kumushinja ko yakoze ibyaha, ariyo mpamvu ari guca muri ako kaga no muri ayo makuba. Muri iki gihe gikomeye nibwo Yubu yatuye avuga aya magambo akubiyemo ibintu bitatu nasesenguye muri iki cyanditswe. Ikintu cya mbere Yubu yavuze ari muri ibi bihe bikomeye, yaravuze ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Iryo ni ijambo rya mbere Yubu yatuye mu gihe yari arimo aca mu bikomeye. Bibiliya y'ijambo ry'Imana kuri benshi ntibakunda kuyikoresha, ariko kenshi iramfasha kuko rimwe na rimwe isobanura ibintu neza. Bibiliya y'ijambo ry'Imana iravuga ngo nzarinda nipfira nkivuga ko ndi umwere. Iyo usomye mu ijambo ry'Imana niko akubwira, aho yaravuze ngo nzarinda nipfira nkivuga ko ndi umwere. Ikintu cya kabiri yatuye, yaravuze ngo nkomeje gukiranuka ntabwo nzakurekura. Ni nkaho yakavuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje ntabwo nzakurekura. No mu bihe bibi yacagamo yaturira ijambo rya kabiri, ariko ntiyarangije kuri iryo rya kabiri, ahubwo yavuze n'irya gatatu. Aravuga ngo umutima wanjye ntacyo uzigera unshinja nkiriho. Haleluya bene data, aya magambo uko ari atatu ndasaba Imana ngo imfashe muze kuyumva neza. Ijambo rya mbere yaravuze ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Ijambo rya kabiri aravuga ngo gukiranuka kwanjye ntabwo nzakurekura. Irya gatatu aravuga ngo umutima wanjye ntacyo uzigera unshinja. Buriya biroroha, biranashoboka ko wakitwa umukiranutsi ku bantu, biranashoboka ko abantu bakubona nk'inyangamugayo, biranashoboka ko abantu bakubona uri umwere, ariko biragoye ko wabesha umutima wawe. Yubu rero aremeza ko azarinda apfa n'umutima we utamushinja. Aya magambo ya Yubu dukwiriye kuyagira nk'inkingi yo kwatura no guhamya kwacu. Dukwiriye kandi kumenya ko tutari twenyine muri uru rugamba rwo gukiranuka cyangwa rwo gushaka gukiranuka. Bibiliya iduhamiriza kandi ikaduha n'izindi ngero z'abakiranutse mu bihe bikomeye kandi biruhije. Uwa mbere tumaze kubona ni Yubu, ariko si we wenyine, hari n'abandi. Hari izindi ntwari zo gukiranuka. Hari abandi biyemeje gukomeza gukiranuka no mu bihe bikomeye. Urugero rundi twabona ni Danieli na bagenzi be. Musomye mu gitabo cya Danieli mu gice cyaho cya mbere murongo wa 5 kugeza ku wa 9, turaza gusaba Peter aze kudusomera uwo murongo wa 5 kugeza ku wa 9 w'igice cya mbere cy'igitabo cya Danieli. Turaza kubonamo inkuru zikomeye zivuga kuri aba basore bari mu ishuri ry'ubwami. Bari ibwami bagomba kurya ibyo bahawe no kunywa vino bivuye ku meza y'umwami Nebukadinezari. Uyu mwami muzi ko yari umwami wari warafashe ubwami afite igihugu kinini cya Empire, Roma Empire.
ibyo byatumye Daniyeli asaba wari ushinzwe rero kubarinda cyangwa kubarera ko yabihanganira kugira ngo badakoresha ibyo kurya by'umwami, kuko ibyo byo kurya bari bazi ko byahumana. Ariko Daniyeli agambira mu mutima we kutarya ibyo byo kurya na bagenzi be. Ibyo bikaba byaranababashishije gukomeza gukiranuka batagize icyo biyandurisha. Bikaba byarateye ubashinzwe guhagarika umutima kumva ko badashaka kurya ibyo kurya bivuye ku meza y'umwami, kuko yatinyaga ko igihe cyo kubamurika no kuberekana bazaba badasa neza, bityo bikaba byari kumucisha igihanga no gutuma shebuja amumerera nabi. Ariko Daniyeli yaramusabye ngo abagerageze basi byibuze iminsi 10 yonyine, barya ibishyimbo n'amazi. Nyuma y'iyo minsi akaba aribwo azafata icyemezo, none akabategeka kubirya, kuko ya minsi 10 yo kubagerageza izaba yaragaragaje ko batari kwiyongera, batari no gusa neza. Uwari ubashinzwe yafashe icyemezo cyo kubibemerera kubera ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuri Daniyeli n'abagenzi be. Bibiliya ivuga ko icyatumye uyu wari ushinzwe kubafata neza no kubarinda wari babitegetswe n'umwami, ko kugira ngo abyemere byatewe n'ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuri Daniyeli ndetse n'abagenzi. Icyampa Imana wowe unteze amatwi ukagira ukuboko kwiza, wowe urimo unyumva, Imana ikagushyiraho ukuboko kwayo kwiza, ugahirwa kugira ngo ibyo usaba, ibyifuzo byawe, ibyo ukeneye kuri bagenzi bawe biboneke bitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana kuri wowe. Ariko igitangaje ni uko nyuma y'iminsi 10 yasanze ba basore bari gusa neza cyane. Haleluya! Kandi babyibushye kuruta abandi basore baryaga byo kurya by'umwami. Dusomye muri Zaburi ya 15 murongo wa 2, ndaza gusaba Byiringiro aze kudusomera. Haravuga ngo umuntu ugendera mu bitunganye akora ibyo gukiranuka kandi avuga iby'ukuri ngo nk'uko biri mu mutima we. Ugendera mu bitunganye, ikimuranga akora ibyo gukiranuka kandi akavuga iby'ukuri bihuye n'ibiri mu mutima we. Musiko muri ibi bihe kenshi ukuri muri benshi kwabuze, usanga ibyo abantu bavuga ku rurimi binyurana n'ibiri mu mutima. Ariko ukora ibyo gukiranuka, uwo nguwo we ngo siko abigenza, ahubwo avuga ukuri nk'uko kuri mu mutima we. Bene data, dusomye no mu gitabo cya Daniyeli igice cya 6 murongo wa 5, haravuga ngo abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yatsindisha Daniyeli mu by'ubutware bwe, ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa, ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro. Uwo ninde? Uwo ni Daniyeli. Daniyeli ngo bamushakaho impamvu, bashaka uko bamubonaho igicumuro, ngo ariko kuko yari umwiringirwa, icyamukaba umwiringirwa. Kuba umwiringirwa byatumye batamubonaho amafuta yari yo yose cyangwa igicumuro icyo ari cyo cyose. Uwo ninde? Uwo ni Daniyeli. Ndabibutsa ko turi mu isomo ryitwa gukiranuka. Birashoboka no mu bihe bikomeye. Twamaze kubona urugero rwa mbere rw'umuntu wakiranutse kandi ari guca mu bihe bikomeye. Uwo ninde? Ni Yubu wakiranutse, abana bamushizeho, inshuti zamuvuyeho, umudamu wari kumutererana, umutungo wose wagiye, ariko aravuga ngo sinzikuraho kuba inyangamugayo, gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ndetse n'umutima wanjye ntuzagira icyo unshinja. Undi wa kabiri tubonye ni Daniyeli na bagenzi be biyemeje kutagira icyo biyandurisha igihe bari ibwami ku mwami Nebukadinezari. Undi wa gatatu twabona ni Yosefu. Yosefu turaza kubibona aho tuza gusaba Mbabazi akaza kudusomera mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 39 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9. Murongo wa 7 kugeza ku wa 9 mu gice cya 39
turasangamo aya magambo y'uyu musore w'uburanga witwaga Yosefu. Ngo hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu aramubwira ati turyamane. Maze Yosefu ariyangira abwira nyirabuja ati none nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Nabasha nte kubikora? Uyu muhungu Yosefu ndagira ngo mbibutse ko yari ari mu bihe bikomeye, yari avuye mu rwobo bamugurishije kwa Potifari, yari ageze mu gihe gisa naho cyakabaye cyiza, ariko aravuga ngo nabasha nte gukora icyaha gikomeye gutyo? Sinshobora. Ahakanira nyirabuja washakaga kumwinjiza mu bihe byo gukora ibibi, ariko arahakana. Bavandimwe, nimwibuke izi ngero z'izi ntwari. Kuba Yobu yarabaye intwari, kuba Daniel na bagenzi be barabaye intwari, kuba Yosefu nawe tumubona nk'intwari mu gukomeza gukiranuka nubwo ari guca mu bihe bikomeye. Araca mu rwobo ariko akomeza gukiranuka. Agera kwa Potifari akomeza gukiranuka, ajya muri gereza akomeza gukiranuka. Ndagira ngo hepfo dukomeze tureba ikintu cya gatatu, tureba inyungu ziva mu gukiranuka. Haleluya. Abaneza amatwi mushatse mwavuga ngo amina, nkareba ko muri kunkurikirana cyane. Rwose ndabifuriza gukomeza gukiranuka no muri ibi bihe bikomeye. Hari inyungu twakura mu gukomeza gukiranuka. Yobu yakomeje gukiranuka kwe no mu gihe cy'ibibazo, ku buryo n'Imana yamutangiye ubuhamya. Iravuga ngo Yobu yakomeje gukiranuka kwe n'ubu nubwo wanteje kumugirira nabi muhora agatsi. Ayo ni amagambo Imana yavuze ibwira Satani mu gice cya 2 cy'igitabo cya Yobu ku murongo wa 3. Turabona ukuntu Imana yatanze ubuhamya yemeza ko Yobu nubwo yabuze abana, yakuweho byose, bya bindi Satani yari yasabye ngo Imana nibimukureho nibyo bituma akiranuka, Imana ibimukuyeho, ariko turabona Imana yongera kumuhamiriza ibwira Satani ko Yobu yakomeje gukiranuka nubwo yamuteye kumugirira nabi akamuhora gatsi, ariko Yobu ngo yakomeje gukiranuka. Ibyo byabyaye ihe nyungu rero? Imana ihira Yobu cyangwa se imuha umugisha bwa nyuma kurusha ubwa mbere. Haleluya. Imana imuha umugisha kurusha uwo yari afite bwa mbere. Nimuza gusoma abaduteze amatwi mucyo Faustin aze gusoma muri Yobu igice cya 42, uraza kuhasanga ukuntu Yobu yahawe imigisha yikubye inshuro 2 kuruta iyo yari afite mbere atarinjira mu bihe byo kugeragezwa. Ubutunzi bwe Imana yabukubye inshuro 2. Abana yongera kugira abahungu 10, ariko hari harimo n'abakobwa beza mu gihugu cya Usi, abo twakita uyu munsi ko ari nka ba Misi. Ni ukuvuga ko nubwo Yobu yatakaje abahungu be yongeye kubona abahungu, nubwo yatakaje abakobwa yongeye kubona abakobwa kandi beza bagereranywa na ba Misi muri icyo gihugu cya Usi, aho tubona ko Imana yahereye umugisha Yobu kubera ko yakomeje gukiranuka. Imana yamuhaye umugisha wo kurama uwo yari yarageneye ubwoko bwayo bw'Abayisiraheli. Aha ndashaka kuvuga iki? Ngitangira nababwiye ko uyu Yobu yari umunyamahanga atari umwisiraheli. Muzi ko umugisha w'Imana wari ugenewe ubwoko bw'Abayisiraheli. Abasomye mu gitabo cy'ubutumwa bwiza muzabona umugore waje kuri Yesu ngaramupfukamira aramuhendahenda ngaramubwira ngo ngirira neza, ariko Yesu aramubwira ngo nafata gute ibyo kurya by'abana nkabigaburira imbwa. Icyo gihe byagaragazaga ko umunyamahanga yari adafite agaciro kugeza ubwo yakitwa nk'imbwa. Ariko uyu Yobu wari uri muri urwo rwego rw'abanyamahanga badakwiriye n'umugisha, kubwo gukomeza gukiranuka Imana yamuhaye umugisha nk'uwo yageneye Abayisiraheli. Ndaza gusaba nanone
Byiringiro aze gusoma mu gitabo cyo Kuva 23 umurongo wa 26, murabona ukuntu umugisha wari ugenewe ubwoko bw'Abayisiraheli, ariko uwo mugisha Imana ikaba yaraje kuwuha Yubu, kandi yari umunyamahanga. Ibyo nabyo muraza kubibona mu gitabo cya Yubu igice cya 42 umurongo wa 16 kugeza ku wa 17. Daniyeli na bagenzi be twababonye hejuru ukuntu bakomeje gukiranuka. Kunamba ku Mana kwabo byatumye bagirira umugisha mu gihugu bajyanywemo ari abanyamahanga, ariko icyo gihugu kuko bakomeje gukiranuka bakiboneramo umugisha ari impunzi batari iwabo, kandi bagaragaza Imana ya Isiraheli muri icyo gihugu cy'abanyamahanga, ndetse baranayihimbaza, barayinezererwa. Muraza kubona muri Daniyeli igice cya 3 umurongo wa 28 kugeza ku wa 30, ndetse no mu gice cya 6 ku murongo wa 26 kugeza 29, ukuntu hashyizweho ko Imana ya Daniyeli, Meshake na Abedenego ariyo Mana ikwiriye guhimbazwa. Faustin wavuze ngo amina. Imana ikwiriye guhimbazwa ni Imana ya Daniyeli, kuko yagaragaje ko akomeje gukiranuka no mu bihe bikomeye. Urundi rugero twabonye n'urwa Yosefu. Reka turebe umugisha n'inyungu Yosefu yabikuyemo. Kubera gukiranuka anyuzwa mu rwobo, kubera gukiranuka bene se bamujugunya mu rwobo, kubera gukiranuka ajya kwa Potifari, kubera gukiranuka ajya muri gereza. Turamubona asohoka muri gereza aba premier ministiri. Haleluya! Iyo ukiranukiye Imana, iyo wubashye Imana, irakuzamura ikagushyira ku rwego rw'abakomeye. Uyu muhungu w'uburanga bwiza Yosefu turavuga gute? Turavuga ngo yahawe gutegeka mu gihugu cy'abanyamahanga. Ntawe uzamura ukuboko muri icyo gihugu, ntawe uzashingura ikirenge muri icyo gihugu keretse uwo Yosefu azabyemerera. Yosefu yahawe ubutware ku buryo muri icyo gihugu ntawe ahabwaga ijambo atari urimuhaye, ntawe asohokaga atari we umwemereye gusohoka, nta muntu n'umwe wahahaga muri icyo gihugu keretse uwo Yosefu yabaga yemereye. Ibyo muraza kubibona mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 41 umurongo wa 44. Bene data mukinkurikiranye, haleluya! Isomo twakura muri iyi nyigisho ndimo mbigisha, isomo twakuramo kuko tumaze kubona intwari zakomeje gukiranuka. Mbibutsa ko turi mu nsanganyamatsiko ivuga ngo gukiranuka kurakomeza no mu bihe bibi. Tugomba gukomeza gukiranuka, tugomba gukomeza kuba bizerwa imbere y'Imana, tugomba gukomeza guhagarara tudatsinzwe n'igihe twaba turi guca mu bihe bikomeye. Inyungu twakura muri iri somo ni iyihe? Iya mbere, Yubu yanyuze mu bihe bikomeye ariko arakiranuka. Iri ni isomo rya mbere. Yubu yanyuze mu bihe bikomeye ariko arakiranuka. Nawe unyumva wanyura mu bihe bikomeye ariko uzakomeze gukiranuka. Inshuti zakuvaho ariko uzakomeze gukiranuka. Ubutunzi wabubura ariko uzakomeze gukiranuka. Warwara ukaremba ariko uzakomeze gukiranuka. Abana bakubabaza ariko uzakomeze gukiranuka. Waca mu bikomeye ariko uzakomeze gukiranuka. Isomo dukuramo, komeza gukiranuka mu byo waba uri munyuramo byose. Reka mvuge ngo muri iki gihe gikomeye cya COVID-19, ese umutima wawe ntacyo ukurega? Wowe unyumva muri ibi bihe umutima wawe ntacyo ukurega? Imibanire yawe n'Imana nta kibazo ifite? Gukiranuka ku byo Imana yaguhaye uracyari kubikomeza? No mu gihe tutari mu nsengero, no mu gihe insengero zifunze, wakomeza gutanga amaturo, wakomeza gutanga icyacumi, wakomeza gutanga amashimwe, wakomeza kuririmba, wakomeza kubwiriza, wakomeza kugira ishyaka ku murimo w'Imana. Ntacyo umutima ukurega. Ndagira ngo nkubwire ko uru rugendo turimo rurimo amasomo menshi, rurimo iminzani myinshi. N'iki gihe ducamo cyaba ari umunzani ku buzima bwawe. Ntiwemere gutsindwa, komeza uhagarare neza mu gukiranuka kw'Imana, kandi Imana yiteguye kubana nawe. Gukunda Imana
no gukunda mugenzi wawe twarabibonye ko ari itegeko rirusha ayandi yose gukomera. Mu bihe nk'ibi tuba dusabwa gukomeza gukunda bagenzi bacu barimbuka, tukababwiriza ubutumwa bwiza. Ibyo utunze si ibyawe, ibyo utanze nibyo byawe. Muri ibi bihe gutanga biba ari byiza, kuko ubutunzi dufite si ubwacu, ahubwo ibyo dutunze twemera gutanga nibyo biba ari ubutunzi bwacu tubitse kandi bizahoraho ibihe byose. Iyo rero ubaho ubuzima bw'iteka, ibyo uha agaciro nabyo birahinduka. Iyo uri umuntu ufite ubwenge n'ubushishozi bw'uko uri umuntu waremewe kubaho iteka, utari umuntu waremewe kubaho igihe gito, n'ibyo uha agaciro birahinduka. Ibyo twarabibonye mu gitabo cy'ubuzima bufite intego kuri paje ya 51, ko iyo umuntu yasobanukiwe ko azabaho iteka, ibyo aha agaciro birahinduka. Tugomba gukiranuka tukageza ku gupfa, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo, niko Yobu yavuze. Kwemera guhindurwa n'ibihe, kwemera guhindurwa n'ibihe, nk'uko Yosefu ageze kwa Potifari atemewe guhindurwa n'ibihe. N'abashaka gukora ibyaha bikomeye, Yosefu yaravuze ngo nabasha ne gukora icyaha gikomeye gityo ngahemuka ku Mana, kandi ibyo yabivuze igihe yari ari kwa Potifari. Daniyeli yumvise ko itegeko ryatanzwe, agafungura amadirishya y'i Yerusalemu agakomeza gusenga, ahubwo noneho yiyemeza gusenga 3 ku munsi. Ibyo muraza kubona muri Daniyeli igice cya 6 umurongo wa 5 kugeza kwa 6 ndetse n'umurongo wa 11. Wowe unkurikiranye uyu mugoroba kuri uyu munsi w'icyumweru turi mu materaniro y'itorero, ndashaka kukubaza, wowe unkurikiye, izi nyigisho zirakubwira iki? Kubera ko insengero zifunze, bamwe babonye umwanya wo gusubira inyuma no kumva bakize umugogoro w'abapasitori. Twabona urugero kuri aba bene data ko batigeze bareka umurimo w'Imana. Twabona turushye, twabona turemerewe, twabona turi mu murimo bikatugora, ariko tuzirikane ko twaremewe gukorera Imana. Nubwo insengero zifunzwe, ariko ntabwo ijuru ryo rifunze, riracyakinguye kandi riracyakira ibyifuzo by'abera, kandi riracyohereza ibisubizo ku basenga muri ibi bihe byose, no kubitanga no kubashyigikira umurimo w'Imana muri ibi bihe bikomeye. Nsoza, ndashaka gutanga inama nk'umukozi w'Imana cyangwa se nk'umushumba ku banyumva. Ariko mbere y'uko ntanga inama, ndashaka kubaha n'umukoro. Gerageza gufata mu mutwe uyu murongo twasomye wo muri Yobu igice cya 27 umurongo wa 5 n'uwa 6. Ugerageze kugufata mu mutwe. Abaneze amatwi, reka dusubiremo uyu murongo wa 5 n'uwa 6, tubikora inshuro nyinshi kugeza ubwo tuwufashe mu mutwe. Uwo murongo uravuga ngo, musubiremo mwese, ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo, gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja. Amina. Saba Imana ihindure ubuzima bwawe. Ndagusaba ngusaba Imana ihindure ubuzima bwawe. Ndaza guha abaririmbyi batangiye baturirimbira, barimo Mucyo ndetse na Gisela n'abandi mwese b'abaririmbyi ba Mama Dusabe, ba Mbabazi n'abandi mwese nziko muri abaririmbyi, kugira ngo muze kundirimbira indirimbo ya 38 mu gushimisha, cyane cyane igitera cya 4 kiravuga ngo umvugutire kandi unshure inkamba zimvemo. Icyo nzi cyo ntashidikanya nuko gukiranuka no mu bihe bigoye
birashoboka. Nkaba ndangije ngusaba kandi nkugira inama yo guhorana ubusabane n'Imana, horana network y'ijuru kuko rifunguye amasaha 24 kuri 24 kugira ngo ryakire kandi risubize icyifuzo cyawe. Yesu yaravuze ngo Imana izarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro. Muze kubisoma muri Luka 18 umurongo wa 7 kugeza ku wa 8. Ibi bizatuma uhora uririmba iyi ndirimbo y'120 ivuga ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu umvugira mu gushimisha. Ndayikunda iyo ndirimbo kandi biradusaba ko dukomeza gukiranuka. Yaravuze uyu muririmbyi mu gitera aravuga ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha, njya ntumbira mu ijuru ndeba y'umukiza wanjye wamfiriye kandi wancunguye. Bene data, gukiranuka tukubonera muri Kristo. Iyo twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, aduha gukiranuka kw'Imana. Erega ijambo ry'Imana riravuga ngo gukiranuka kw'Imana kwahishuwe, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako. Uko gukiranuka rero ni ubuntu bw'Imana twagiriwe, kandi ndabifuriza kugukomeza, ndabifuriza gukomeza gukiranuka aho muri, mu mirimo yanyu, mu kazi kanyu ka buri munsi. Imana yakuzamuye ukomeze gukiranuka, Imana yagucishije mu bihe bikomeye ukomeze gukiranuka, ubabaye, ibintu byayoberanye, ibintu bitameze neza, komeza gukiranuka. Murakoze. Niba wumva hari icyemezo wafata, niba wumva hari umwanzuro wafata, pfukama ufatanye nanjye gusenga Imana. Niba wumva hari aho utsinzwe, hari aho gukiranuka kwawe kwari gutangiye gusubira inyuma, hari aho utakomeje gukora umurimo w'Imana nk'uko bikwiriye, fata icyemezo, upfukame, dufatanye gusenga Imana. Reka dusenge. Mana ishobora byose, nsenganye n'uyu muntu ufashe icyemezo mu buzima bwe, wiyemeje gukomeza gukiranuka, wiyemeje gukomeza gukora umurimo w'Imana. Ahari yari yarasubiye inyuma, ahari yumvise ko hari aho yari yarateshutse, ariko ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bikomeze kumwomaho kugira ngo dukomeze guhagarara mu gukiranuka nk'uko Yobu yabikomeje, Daniel na bagenzi be babikomeje, Yosefu yabikomeje, byabaviriyemo umugisha. Natwe tugukeneye umugisha utangaje. Niwo nsabira aba bose banteze amatwi, kandi ndabisaba nizeye ngo bagirire neza. Bisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Mwakoze abari munteze amatwi, mukomeze kugubwa neza. Mu kanya turahana amatangazo. Imana ibagirire neza. Mwari kumwe na Pastor Ndayisaba Onesimo. Imana ibamugisha muri Kristo Yesu, kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese.